ndabivuze nishaka nzate uyu muntu yishwe babanje kumwica barangije kumwica bamuhirikiraho igikuta nishaka nzape ntaje nzarya hariya none nanye ntacyo maze akere icyuma cyawe Amakuru y'urupfu rwa Uwineza Christine warutuye muri kano kagari ka Busanane ho mu karere ka Gakenke ho mu majyaruguru y'u Rwanda yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 29 z'ukwa 12/2023 ngaho abaturage mu rukerera batunguwe no kumva ibijerekani babivuza ku gasozi batabaza bashimangira ko Uwineza Christine ngo yabagwiriwe n'igikuta cy'inzu abaturage batabaye bwango ngo bakihagera bakubitwa n'inkuba ngo bitewe nuko babona ko yishwe n'umugabo we yarangiza agafata ipiki agahinga igikuta cy'inzu ku rwego rwo kugira ngo azimangatanye ibimenyetso amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera ari mu masaha 10 zo mu museso twagiye kumva amajerekani twumva bakubise ibipara hari mu gitondo mu masaha 10 ngiye kumva umuvandimwe numva arambwiye ati runaka yapfuye ati igikuta cyamuhirimiye twahageze turi abantu benshi n'abayobozi b'umudugudu dusanga ariko ku nzu atari igikuta cyahirimye ari nk'ipiki bateye barasenye turagumye turashakira dusanga bishoboka kuba yari yamwishe asenye igikuta nyuma ari ubujya bwo kugira ngo atsibimenyetso urukuta rwaguye hari imvura nyinshi yaba yahanuye inzu iri aha hantu hameze gutya twahageze twari abadamu batatu kubera ndi na mugufi nemenurira igipangu ndareba gutya mbona atari inzu yahanutse koko ku mpande iyi mpande igana hano kuko nari mpagaze gutya nubwo ni iburyo warebaga ukuntu yakubise amapiki asenya byagaragaraga ko hejuru yuriye iraye nkuza yidara yamanje yakuza y'amatafari nk'intoki ahantu yuririye byagaragaraga uburyo yahiritse bigaragara ko ari ikintu kipiki bakubitishije byakira byatugoye nk'umudamu wari ufite inda byatugoye nge numvaga ari nk'umuntu perezida wa nyakubahwa atari yashyiraho itegeko ryo kuvuga ngo abantu bishe nabo babice twumvaga ari nk'umuntu banatuhagaritse hano twamugwira natwugacyo tukamwiyiciro byari bikaze rwose kubyakira tumva byatugoye nk'abantu twiriwe gutya nta muntu watasa muri kijumba nta muntu yagira gute ubu twiriwe gutya ntabwo inzu ishobora kumanuka hano mu ipinyu ingwe mu hari imbere n'abagejeje umurwayi kwa muganga bamufashe bumva umuntu yakonje muganga yababajije ati mu masaha abiri umuntu yaba yakonje gutya kubera umwana wari mu nda niwe utari wagahawana icyo kibazo twakize tukigaho umuntu yabanje kwica umuntu arangije kwica umuntu akurikizaho gusiba ibimenyetso yaramutsamwe n'iki cyaha yahanejwe tumuje ngewe ntabwo navuga ngo ni kumwica kuko kumwica tuzi kuko iryo tegeko bari kwiyo yapfa ariko nimba adapfuye icyo bashyizeho ni burundu bakomereza kuri icyo twebwe yanteye agahinda ngewe umugore twahuriye hano mu muhanda ubu ngubu akaba abantu bafite ku mutima sinabona uko nabivuga mbabarira muri abanyamakuru ariko nta kintu nakongeraho uwo mudamu yatubabaje cyane arakiri umwana mutoya watekereza ukuntu bakundanye mbere n'ukuntu amuhindutse byatubabaje cyane abaturage bavuga ko haba umugisha Eliezeri wari warashakanye na Uwineza Christine bari basanzwe bafitanye ikibazo cy'amakimbirane ngo ahanini ashingiye ku nshoreke yaririmo kumufasha kubaka amazu yari ari iruhande ari nayo ntandaro yo kumuvutsa ubuzima ndetse n'uwo yari atwite yari umuntu mwiza yakoraga muri tubura no mu madeni turimo y'amafumbire twagize gute na gute na gute turimo yari umuntu wabanaga n'abantu neza ibyo bisaze ahubwo ndetse njye uko numva ku mutima wanjye niyo shorekeye ubuyobozi bwa leta y'u Rwanda tuzi kuko natwe tubatuma mukagenda mukatuvugira mwatwerekeye shoreke tugahangana nayo tuzayimenya nk'ubu nk'amakuru nuko tuba tugenda tubica hejuru bavuga kuko ziriya nzu zubatswe niyo shoreke izo z'imbere iyi yubatswe n'uriye urumva
Aha baturage bariye Karungu bavuga ko bagomba guhiga bukware iyi nchoreke yatumye Uwineza hatakariza ubuzima n'uwo yaratwite ngo nawe bamwihimure tugomba kumubona twamara kubona natwe muzadufashe ubuyobozi budufashe turashakisha amazina ye natwe tuzamubone nitumara kumubona eh babanze bamwice Namakuru ashimangirwa na Mukasine Generese Sedo waka kagari ka Busanane twasanze yatabaye Amakuru twayamenye mu masaha 10 zo mu gitondo batubwira ko igikuta kirwe uyu muntu bahita mujyana kwa muganga batubwira ko yapfuye ariko twahise dutanga amakuru ibu ndetse n'umurenge na polisi barahagera bakora akazi kabo Kubijyanye n'ikibazo cy'amakimbirano uyu muryango wari ufite ahari nushingiye ku bushoreke Sedowaka Kagari nabyo ntabitera umugeri nyakwigendera yitwa Uwineza Christine noneho amakimbirane bari bafitanye yarashingiye ku buharike umudamu yakekaga ko umugabo afite inshoreke niho amakimbirane yarashingiye hari ukuri kwabyo mwari mufite se Oya kuko ntabyo ntabwo twigeze tumufata ntabwo twavuga ngo amakuru tuyafite yuzuye ariko we agaragaza ikibazo n'icyo yagaragazaga Icyo giye mwabikoze igihiki byari maze igikinga n'ubimenye Ce nk'amezi atandatu tugejeje hicyo kibazo twabatumyeho turabaganiriza mugabasha kuduhakanira noneho dusaba umudamu ko yagumye agashaka amakuru natwe tukayashakisha ntabwo twari twakabonye amakuru afatika Ubwo twakoraga iyi nkuru umurambo wa nyakwigendera wari ukiri mu buruhukiro bw'ibitaro naho haba umugisha Eliezer ukekwaho kwiyicira umugore wari ufite inda nkuru nawe akaba yari yamaze gutabwa muri yombi BTN TV mu karere ka Gakenya mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valensi Papi Ni ikiraro cyahuzaga umurenge wa Gikunda mvura bugarama ndetse na Muganza ahitwa kuri barrage ubu nta muturage uri kwambuka ngo abe yatembere rundi cyakora ufite amikoro ari guhekwa n'abasore agatanga amafaranga twabona cyakora rwo hahantu urabona turi gufasha abantu mu bintu bitandukanye kubera iki iyi rubyira dore ko hari n'ibintu byinshi byahombye cyane imiceri amashu n'ibindi bintu byinshi byangiritse kugeza naho turi guhomotsa abantu tubahetse n'ibintu byabo ndetse ni byinshi cyane yabaye gerageje itwara imirima myinshi y'igishanga ndetse n'ibigori ubwo baturage twahombye mu byo bukomeye mbese ubu namarira nanjye umvuga tuvugana mfite boro cyarayigiye nari kuzasarura umusiro ryo kuwa gatanu bo twega turi kwambutsa abantu ko yakora ubwiro kiraro cyamaze kugenda ahashoboka niho turi kujyana abantu tukabaterura ku mugongo n'ibintu byabo urabibona nawe ko urubyiruko rwakubita ikiraro kiragenda ni hepfo imiceri yagiye ni hepfo ababyeyi abaganga ubu basubiyeyo bari bagiye gufasha abagwayi haruguru kuri Centre de Sante no kubera imvura yabaye nyinshi iri haruguru mu mashyamba urubyiruko ruruzura ruhiri ku kiraro Intandaro y'isenyuka ry'iki kiraro n'imvura yaguye nyinshi yo kutariki 26 kugeza kuri 27 kubaza uyu mwaka turimo icyifuzo cy'abaturage nuko bakubakirwa iki kiraro ubuhahirane bugakomeza ubungubu ubuzima bwahagaze no kiraro ni ugushaka uburyo nyine cyajya hejuru bakakitwubakira kuko icyo mu birere niyo niko ni mu birere dore nta kindi kintu twakora nyine kugira ngo ikiraro wenda kizashoboke ntizongere kugwa nuko leta yabishyiramo imbaraga ikacyubaka mu buryo bukomeye cyane nk'ikiraro cyubatswe ku njambwe cyangwa icyaro cya Nyabarongo ibyo biraro nibyo ntanze urugero kwa ko mbizi cyane nabigezeho babyubatse gutyo kiraro kakegeza hejuru ndumva rubyiro itazongera kugitwara iki kiraro nta kundi bacyubaka uretse kubaka cya kiraro cyo mu misozi bafata uriya musozi bagahuza na hariya bakubaka cya kiraro cya marayayi cyo hejuru mu kirere kuko aha ngaha urabona amazi ahita hatengura urabona ko cyatengutse ntakongera kumena beta aha ngaha uretse kubakira hejuru nibwo bufasha nk'icyo bakoze ruguru iraruguru za makoko niko nako badufasha bakubaka iki kiraro kandi vuba kuko urabona ubuhahirane bwo bwabaye ntabwo bukibaye ababyeyi imyenda izino ntabwo ababyeyi baguraga amavuta hakurya ntabwo ubwo ngubwo tumeze nk'abari kuri bariyeri Meya w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Niseti avuga ko bagiye kukibubakira cyakora kuba bakubakirwa ikiraro cyo mu kirere byo ngo bisaba amikoro naboneka bazacyubaka icya mbere ni uko tubanza twihanganisha abaturage bahuye na kiriya kiza cyo kuba kiraro cyabahuzaga Gikunda mvura
muganza ndetse n'abagugarama bacyasenyutse mu byukuri cyadufashaga mu bijyanye n'ubuhahirane twara imyaka cyane cyane ko kari agace n'agace kera cyane umuceri ibigori n'ibindi bihingwa by'imbuto turabihanganisha rero kandi tunabizeza ko tugiye gukora igishoboka cyose kugira ngo tubashe kuba twasubizaho kira kirafu kwifuza ko hakuba ku cyo mu kirere ibyo byose ni byiza mu byukuri abaturage nyine babifuza ibigezweho kandi nabyo ariko ukurikije uko cyubatse kira cyari cyubatse ubona ko ntacyo cyari gitwashye ntacyo cyari gitwaye cyo mu kirere aho duteganya kuba twabyubaka naho tumaze kubyubaka abugarama Butare byose bijyana n'ingengo y'imari yaboneka uretse ikiraro cyasenywe n'imvura hangijwe n'imyaka iri kuri hegitari 40 irimo ibigori n'umuceri ndetse n'inzu zirasenyuka cyakora ntawahasize ubuzima Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi.